Heyo bakunzi ba diaspora mwenyewe twongeye kubasuhuza tuboneraho kubifuriza umugoroba mwiza. Reka twiganirire mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ahari kubera byinshi bitandukanye, hari amakuru menshi cyane. So turaganira kuri Joseph Kabila Kabange watangiye kutwereka ibimenyetso yivugira neza yuko Kongo ishobora kugaburwamo bine ibihugu bingahe? Bine. Kabaye. Twongeye tugaruke ku isabukuru ya M23 ariyo uribuka ko yavutse le 23 mars. Byarejo twari turi mu birori hakurya aho. So bona ko ari neza kabisa, ibintu biteguye biri smart. Neza cyane. Okay. Ducunguje uburyo umwete dutangirire duhereye kuri Kabila. Kabanga ati ntago ari balkanization ahubwo ni barika sudanize, ubwo uzi ikintu yarashatse kuvuga Sudani imaze kujyamo bine. So na RDC rero RDC yo bine bizanarenga, bishobora kuzabana bitandatu. Ati cyo mwizera nka balkanization kuraha M ifite ni ihame. Gusa nanjye nk'umuntu uhorayo kujya mbona ibimenyetso byinshi cyane binyereka yuko Nord Kivu Sud Kivu bitazasubira kuri RDC. Reka byararangiye. So nje shobora kukubwira ko byarangiye, wowe urumva bitewe nuko ubyumva ukumva ko bidashoboka, ariko byararangiye. Nord Kivu Sud Kivu biriya bintu wibuke ko nta gihe M23 kuva yarwana no kuva kera yageze igira amahame nk'ayifite nonaha. Amahame Yesu yari yafite y'ibyo yarwaniraga, ariko noneho ubu biratandukanye kubera yuko noneho yaba Sud Kivu Nord Kivu barazifite, nubwo bagiye badafite buri ntara yose, ariko aho bafite bakoze ikiri nk'iki bari kugenda bamaximiza ubuyobozi, mudugudu, mutekano, gitifu, meya, governor. Urebeye kuri bande kuri ba guverineri baba hati Erasto uriya muri Goma twebwe tumwita Magufuri. Uzima vuze tumwita Magufuri uriya. Ikibazo mubwiye ako kanya niba yabasuye abashaka ngo have kirangiye, na bintu byo kukubwira ngo urabona ngo zagikurikirana ngo mu bihe biza, oya nako kanya. Niyo mpamvu ukigera muri Goma ukabaza Magufuri bahita bakwereka bahati Erasto governor wa Nord Kivu ku ruhande rwa M23, kuko nibikuyeho yuko na Kinshasa imufite governor wayo uyobora Nord Kivu, ariko atayifite yose wibera za Warikare niyo zayituri hariya ni hari, sibyo? Bidakuyeho yuko Sud Kivu se ntahari. Ku ruhande rwa M arahari, no ku ruhande rwa Kinshasa arahari. Uwitwa nde nagakirite wongo abije yabaye uramujama unanutse ukuntu, mwibuka ndaza kumubabwira kuko sinawe turiho kameme. So urumva rero yaza kuba ari we turiho, ubwo mba namwibutse. Urumva rero
nibyo nababwiraga, ntago hari ahantu yahasubiza, buriya byararangiye biriya bintu. So wowe ushobora kubyumva ukwawe, ariko ibyo nkubwira ni ihame, byararangiye hariya, byabaye balkanize. Kuko yaba Kinshasa nayo yafunze banki, ifunga iki movement, ikirere iba nk'igifunze nyine cyaho, nta ndege zikora. Ariko ikiri kuba hariya irimo iriyorganiza, so biriza bifungurira rimwe byose, movement ikomeze nk'ibisanzwe, kuko n'ubundi irakomeje, nubwo aribwo bakiva mu ntambara. Urumva amafaranga ntiyabura kuba bura, amafaranga arabura pe, burabizi, mbega ku babizi barabizi, ku gihugu kikiva mu ntambara. So Kabila rero yabivuzeho nyuma y'igihe kirekire bavuga ko yapfuye, yagaragaye nk'umusirikare uriya ni genero kabisa mubi cyane. kandi buriya Kabila nuko mutabizi, ntabwo ubundi ajya akunda no kuva na kera ari perezida, ntiyakundaga kugaragara. Abamuzi bo baramuzi, yashoboraga gukubita n'amezi 10 ataragaragara bro, ariko yagaragara, akaba yaza buri wa gatanu. Babizi ko press conference za DRC ziterana, za kongere nyine za presidence zigaterana, akaba yaza mu nama y'abaminisitiri, agakora inama, akagenda atavugishije abanyamakuru, amezi 10 akarangira. Ariko igihe havuze kabisa gahita wemera ko yari generale. So ejo rero yasesekaye Goma, anameze neza ku burinzi, uko ngo yararashwe. So uburinzi afite oya ngo ni tarapu, ushobora kwibaza ngo arinzwe n'abandi. Afite abe kuko nicyo nakwibwirira cyo, nago Kabila ntago ari kuriye mu vetro wapi. Bira ni ibintu baba babishya bapapira. Kabila icyo ategereje, we ashyigikiye icyo M23 irwanira, ariko nari kumwe nayo. We aragishyigikiye, icyo ategereje nuko byose ibyo barwanira birangira bakabibona, ubundi akikorera business, kuko nibyo kuba perezida yabivuyemo kera. Gusubira kuba we reka yabivuye muri amujama n'umukire bro, n'umuherwe. Ura n'umuherwe, ntago ari ibintu yakabaye akirukaho. Reka rero abamwumva bo baravuga ngo ari muri reka na politiki. PPRD yiwe niyasenywe se, niyasenywe se, wegeze wumva yongera kuvuga ngo ndayivugurura ngo gutya na gutya. Reka so uriya rero Kabila aba yabarabuye pe, yabarabuye. Ikintu kigaragara nuko ni kuriya bigomba kuguma, gacunga hayo hakigenga, wenze Kinshasa ikajiba United State of Kinshasa. Ariko apana kuvuga ngo urabona nkuko nyine tu Zanzibar iri kuri Tanzania, ariko yigenga. Mama yake na mama narababwiye ati ibintu bizasubirwamo, reka ubu bajama bararyoshye bro, bararyoshye. Ariko ubundi wowe waba wapfushije abantu bangana kuri uriye mu 23, ukari kuri hari ahantu bira mupango, nawe ari wowe mbwira, wowe wabikora? Ibitambo byahaguye nibibaho. Mwebwe ni mwubake staff yanyu mwiturije gake. Ibintu byose bari kubikora neza, nyindi kujya njyayo day by day, njya kwisurira ndeba ukuntu movement, ndeba kila kitu. Bro, abahungu bari stand by bya hatari. Turadutero shuma twabazarendo FRDC, tuza avion ngo yaje ngo ikomeretsa abantu, avion ngo yaje ngo ikora ibi. Bizahoraho nk'ibisanzwe, ariko ntacyo bizegera bihungabanya ku mutekano wa nani wa uzagumye igenzura hayo, nabo bagumeho iwabo za Kinshasa. Nuko bigenda. Reka rero mwibwirire yuko Amerika biriya yari ibizi, niyo yabiteguye, nayo ishaka kugaburamo Kongo ibihugu biragera kuri 6.
ariko ntiwabimenya. So asanteni sana, we kora sabo ubundi twibanire.